Yes, reka ntangire nkwifuriza ibihe byiza aho uherereye hose, nkubwira ngo amahoro Imana nakomeze abane nawe, udahema kudukurikirana uherereye hose mu mpande enye zigize igihugu cyacu cy'u Rwanda. Uyu munsi dukoze ikiganiro mu buryo butunguranye kandi bwije. Ubu tuvugana twambutse, twavuye mu mujyi wa Kigali twerekeje mu karere ka Muhanga mu murenge wa Nyamabuye, aho twagize ibyago cyangwa se umuvandimwe wacu, umubyeyi wacu dukunda cyane, Marie Roza, mwagiye mumenyera ahantu henshi hagiye hatandukanye. Uyu munsi yagize ibyago byo kubura umubyeyi wamureze. Niyo mpamvu natwe twifuje kugira ngo tuze kumuba hafi, tumwihanganishe, tunamukomeze. Ariko nimunyemerere, ni mu ijoro ryo kuri uyu munsi, nimunyemerere tubanze tumuvugisheho, tunamwakire, twumve imvamutima ze. Marie Roza, akomera cyane. Murakoze cyane. Mbere ya byose condoléances. Murakoze. Komera cyane kandi ndizera neza ko Imana iba yamukunze cyane kuturusha. Ndabanza ngo ukomeze mbere ya byose. Yego, murakoze cyane. Yego. Hanyuma ndatinze cyane, ntago nshaka kubigarukaho cyane, ariko nabwo biba byiza iyo umuntu abinyuzemo gato. Uyu mubyeyi witabye Imana, mbere na mbere yari iki kuri wowe? Hari aho ugera ukabura uko uvuga umuntu. Hari igihe umuntu arenga kuba umubyeyi akaba n'inshuti yawe. Yabaye umubyeyi, aba inshuti, aba byose kuri njyewe. Rero ntabwo nabona kano kanya kuvuga ngo yarinde kuri njye, kuko ni ibintu bitanyoroheye na gatoya. Ariko yangiriye neza mu gihe kubaho bitari bishobotse. Andohora ubwo ibintu byose byari byanze, mu buzima ntari mukwiriye. Yego. Ni ukuri komera kandi wihangane, wumve ko buriya Imana niwe babishatse cyane kuturenza. Hanyuma ndagira ngo wenda dutangaze cyangwa se dutange amakuru ku mubyeyi wawe witabye Imana. Tutagiye kure, yazize iki? Reka mbanze ndirimba indirimbo y'igitero kimwe kugira ngo mbone gukomeza. Yego. Kubana na Yesu iteka mw'ijuru bidutera umunezero, bikatwishimisha. Mw'isi ndi umushyitsi, sinzayihoramo, ahubwo ndi mu rugendo runjyana mw'ijuru. Mw'isi ndi umushyitsi, sinzayihoramo, ahubwo ndi mu rugendo runjyana mw'ijuru. Murakoze. Yego. Papa yazize impanuka. Yazize impanuka y'amazi, yaguye ahantu mu mazi maremare kandi magari. Ubura ubutabazi birangira yitabye Imana. Yazize ubutabazi mu mazi magari birangira yitabye Imana. Yaguye mu mazi. Ikiyaga se bashyita ikidamu. Ikidamu ubwo nibyo bindi baba baracukuye ahantu runaka bashaka nk'inzira z'amazi. Kuzigira ahandi hantu zijya. Yari ari mu kazi? Yego. Yaguye mu kazi yakoraga. Yari arimo se atembera mu mazi? Oya, yari ageze mu masaha yo gutaha. Arimo aracyura cyangwa se yari ari gucyura ibikoresho cyangwa se ari kureba ko akazi ke gasoje, ibintu byose bisize mu mahoro. Yego. Abona ahantu nyine hari ahantu habaga imbata. Imbata zisanzwe cyangwa ziraziguruka? Niba ari iziguruka sinzi naho baho n'iziguruka. Yego. Ariko zari izo ngizo zagaragaye ku mashusho y'uko nyine urupfu rwe rwagenze. Mu gihe ari kuzicyura imwe ishaka kujya muri ya mazi. Yego. Uko rero yakagiye kuyiramira, we kwiramira byanze agwamo. Yaguyemo arwana n'amazi, abura umuntu wamutabara ko hafi aho ngo nta bantu bari bahari. Birangira nyine apfuye. Komera cyane. Ariko hanyuma se akigwa mwaho ngaho, cyangwa se akimara kugwa mwaho ngaho, yamazemo igihe kingana gute? Ese mwe mwabigoye n'iki ko yaguye muri icyo kidendezi? Hagati y'amasaha 2 na 3, kuko urumva ubujyakuzimu ngo bwari bufite nka metero 4. Metero 4. Urabizi ko umuntu ajya kugaragara hejuru ariko byamaze kurangira nibwo amazi agushyira hejuru. Yego. Ubwo urumva bo bamubonye babanje kumushaka nyine baramubura, baza kumubona nyine kuri uwo munota wa nyuma mu masaha y'umugoroba. Inzego z'umutekano zirahagera nyine, zijya kuri kamera zisanga nta kindi kintu cyabikoze, kuko byamugendekeye yanyereye ku kanagwamo. Ubwo yari akurikiye iyo mbata agira ngo ayiramire, asa n'unyereye aratsikira agwamo. Birumvikana ko atazi no koga. Ntabwo yari abizi. Marira, komera. Komera cyane, kandi nzi neza ko Imana ihari, kandi ibyo atakoze muba muhari kugira ngo mumusikive. Yego rero Imana niba yabishatse kandi ni ubushake bwayo, nta n'ikintu umwana w'umuntu yahinduraho, uretse kusa ikivi yaratangiye. Hanyuma ndagira ngo wenda dutangarize nk'abantu baba badukurikiranye gahunda wenda yo guherekeza umubiri umubyeyi wawe. Tuzamuherekeza ejo, bazabikurikirana. Yego. Ibyo bizabigaragara nyine ejo tuzamuherekeza. Ndumva ari ibyo. Katurekera. Marira, komera. Komera kandi wumve ko byose bishoboka. Nyuma y'ibibazo byose tunyuramo cyangwa se nyuma y'ibyago byose tunyuramo, ubuzima burakomeza. Nyemerera ngushimire cyane. Murakoze cyane. Imana ikomeze iguhe umugisha, hanyuma umenye ko usigaranye inshingano nyinshi kandi ugomba kuzuzuza. Yego. Murakoze cyane rero abantu mwese mudukurikiranye, Imana ikomeze ibahe umugisha kandi dukomeze twihanganishe umubyeyi Mariroza, Imana ikomeze imuhe imbaraga ndetse no gukomeza gukomera. Tunihanganisha n'umuryango w'uyu mubyeyi, n'ukuri Imana ikomeze ibashigikire, ibahe imbaraga ndetse ikomeze inabakomeze. Murakoze cyane. Yego.